Hello, mbahaye ikaze ku Inkuru TV, aho tugiye kurebera hamwe ubusobanuro bw'izina Alex, tukareba imico n'imiterere ikunda kuranga umuntu ufite izina rya Alex, tukarebera hamwe ibyo akunda ndetse n'ibyo yanga. Alex ni muntu ki? Nibyo tugiye kurebera hamwe. Nongera guha ikaze abo dusanganywe muri iki kiganiro, tukanaha n'ikaze n'abashyashya aho baherereye hose, abashyashya tubasaba gukora subscribe kugira ngo tujye duhorana umunsi ku munsi, ibiganiro byacu bijye bibageraho biboroheye, munakore like ku biganiro byacu. Alex rero ni izina rihabwa umwana w'umuhungu, rikaba rikomoka mu rurimi rw'Ikigereki, aho risobanura kurwanirira ikiremwamuntu. Ba Alex bakunze kurangwa n'ubuhanga, bafata umwanya wo gutekereza ku byo babona, babanza gutekereza mbere yo kugira icyo bavuga, bazi gufata ibyemezo kandi bahora bifuza kumenya. Ba Alex rero uzasanga ari umugabo cyangwa se ari umusore ukunze kurangwa no kwifuza ko ibintu bikorwa uko abishaka. Ba Alex baraganza cyane, bakunda imiryango yabo, bakora ibintu byose ku murongo kandi bubahiriza inshingano zabo. Alex rero ni umuntu ugira imbaraga nyinshi mu byo akora, yihagararaho kandi ariyemera. Imiterere ye ituma aba umuntu uharanira kugera kure mu buzima kandi akabasha no gutegeka. Abasha gutegeka, akabasha kuyobora, kuba uwa mbere no gutorwa nk'umuyobozi mu bintu byinshi. Uzasanga rero umusore cyangwa se umugabo witwa Alex, ufite izina rya Alex, yanga umuntu umubwira utugambo turyoshye, umuryarya, afite icyo ashaka kumukuraho. Alex ni umugabo cyangwa se umusore wanga akarengane n'ibinyoma. Alex ashiruka ubwoba kandi ntago azi gutegereza, aba ashaka ko ibintu bikorwa vuba bikava mu nzira. Ku bijyanye n'amafaranga rero, Alex, amafaranga n'ubukire ni ibintu bifite agaciro gakomeye cyane ku muntu wese uzasanga witwa Alex. Uzasanga kandi akunda kugaragara neza ndetse no kwambara neza. Alex ntabwo akunda akazi kamusaba kwicara ahantu hamwe, akunda akazi kamusaba kujya ahantu hatandukanye. Umugabo cyangwa umusore rero ufite iri zina rya Alex, usanga ari umuntu ukunda gufasha abantu no gutegura ibikorwa bigiye bitandukanye. Alex kandi azi gucunga neza amafaranga. Ku kijyanye n'amafaranga, ewana uba usanga Alex ari umunyamibare. Mwakoze cyane rero kuduha umwanya wanyu, twari turi ku busobanuro bw'izina Alex, nizere yuko aho ba Alex bose baherereye, haba abasore, haba abapapa, mwese nizere ko mukomeje kumererwa neza no kugira ibihe byiza no gucunga neza amafaranga. Nizera yuko n'abakunzi banyu aho baherereye hose bakomeje kumererwa neza, mwashijeho kumenya mugasobanukirwa imico n'imiterere ya ba Alex, mukaba ari ibyo mwungukiyemo. Naho ubutaha ntimuzacikwe n'ibiganiro tugenda tubagezaho umunsi ku munsi. Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe.